reka mbashimire cyane mwese abakunzi ba btn tv bamaze kubimenyera ko tugenda tuzana abanyempano n'ibyamamare mu ngeri zigiye zitandukanye tukaganira bakatubwira byinshi ku rugendo baba baranyuzemo kugira ngo bagere aho bageze uyu munsi uyu munsi rero ntabwo bisanzwe kuko umuntu nakuzaniye friend nawe ararenze reka atangira twibwira ubundi dukomeze tuganira nawe ya. nkuko musanzwe mubizi muramumenyereye ni nayi ugarutse nayi poli nayi poli ari nayi poli amazina ye yitwa nayi turiki yafashe amazina ye yombi arayahuza akuramo izina ry'ubuhanzi yitwa nayi poli nayi poli ubundi nayi poli nayi ni mu ntoki nayi ni umudamu ni umumama ni umubyeyi ufite abana ni umugabo akaba aririmba indirimbo sekira akaba aririmba ku rukundo ari fokasi ku rukundo ari fokasi ku rukundo bya mwabyumvise rero mwaba mwumviswe umuturirika umwe uyu munsi ni nayipoli ngira ngo arabibwiye yabwe ko ari umumama ufite umugabo n'abana ngo ni abana ba ngabe nayipoli ni umumama ufite abana bane abana bane ntabwo bisanzwe nta nubwo bimenyerewe muri iyi miyuzike yacu cyangwa mu myidagaduro muri rusange ko umuntu w'umubyeyi ufite abana bane yaza muri muzika ndetse n'indi myidagaduro dusanzwe tumenyereye ntabwo turabona umuntu uri kuri urwo rwego ubizamo kubera iki wowe wabitewe n'iki impamvu yabinnteye oke birumvikana nari mfite iyo mpano yo kuba ndi umuhanzi ariko ikintu cya mbere cyabinteye kubyinjiramo ni uko narebye mbona nkwiye kugarura urukundo mu murongo uko ntarebye mbona rwataye umurongo rwarakonje rwabaye rukeya ndavuga ngo mba kugarura urukundo mu bantu bakongera bakagira urukundo bakagira ububyutse tukongera tugakundana urukundo rukogera ubu buje kugarura urukundo mu bantu na je kabisa urwarakonje urwarakonje mbese ntabyibyo ubona urushingira ku isi ubwo rwarakonje shingira ku ki ubu se iyo ugiye kubona ukumva inkuru umugabo yishe umugore umugore yishe umugabo umwana yishe nyina umuhungu yishe se. we bikwereka ko ari mu rukundo cyangwa rwaragiye. rwaragiye kera rwaragiye hari abatangira bakundana bikagera nyuma bakanamenya kubera impamvu zitandukanye izo mpamvu zitandukanye rero ntago umwanzuro ari uko urukundo nyine n'iyo mpamvu nshaka y'uko rwongera rukogereza umwambi bakajya bazigana aho zikarangira ariko urukundo rukagumeza ari urukundo abantu bakarushaho gukundana gukundanaho kugira ngo barusheho kumanuka bava mu rukundo ibyo rero urabikora gute ibyo ngibyo ndabikora nkora cyane kandi mbibabwira mbiririmba mbibabwira mu biganiro ababishaka bamuhamagara mbagira inama ndababwira urukundo mpaka bakundanye banza banza uturirimbire kwanza kugira ngo n'abakurikiye btn babanze bamenye ko koko nyine banabibone ko ibyo uri kuvuga uzabishobora iyo nkubuze mbura amahoro naryama nka buri bitotsi urukundo ngukunda bebi nanavuze ruraboneka, nzabivuga mbisubire mbishire ku mugaragaro inshuti zahageze zikumenye, n'ababyeyi bakuboneyo ho mpamvise na ipoli hanyuma izi ndirimbo ziragarura urukundo mu bantu gute ko n'ubundi dusanzwe twumva indirimbo z'urukundo turazimenyereye abanzi bagiye batandukanye baturirimbira indirimbo z'urukundo wowe niko tuvuga ko bigiye kugarura urukundo mu miryango ok bigiye kurugarura kubera ko ngewe nzabivuga nk'umuntu ubifiteye egisiperiyanse ngewe niba mvuze ngo nda umumama nkaba nubatse ni ukuvuga ngo hari ibintu byinshi nabonye hari ibyanyuze mu maso byinshi hari byinshi numvise ibyo byose njya kwinjira mu ibi bintu by'ubuhanzi nkavuga ati ngewe ngiye kuririmba kandi ngiye kuririmba urukundo mbwira abantu urukundo ni ukuvuga ngo byose nari nabanje kubyitegereza ndabireba ndavuga ngiye gukora gutya nvuga ngo nzashyiramo imbaraga mbabwire urukundo ndirimba urukundo mbabwire uko urukundo bigenda mbese nzabivuga mpaka mbisubire kugeza uko abantu bagiye ku rugero rwo gukunda ubundi se watangiye watangiye muzika ufite urugo cyangwa wayitangiye ukiri umugabo nabitangiye mfite urugo yego ni ukuvuga ngo hashize igihe kingana n'umwaka ntange ibintu bya muzika yego ni iki cyakumotiv turetse kuvuga ngo ngo ufite umuryango cyangwa urukundo rwarakonje mu bantu cyangwa wari ufite impano ku cy'imbereho iyo mpano utigeze uyikoresha ngo ukore muzika ni iki cyakubereye imbarutso kuri ubu ngubu umaze no kuba umuntu w'umumama ukaba ugutereka ngo ure muzika imbere hose ukuvuga ngo uretse ko n'ikintu cyose kigira igihe cyacyo hari igihe uba ureba wenda gufatanya ibintu bibiri cyangwa bitatu bitari bushoboke ariko avuga ati nzabanza nkora iki n'indangiza iki nkora iki n'iki ngewe nuko nabigenje ariko ikintu cya mbere nk'imbarutso yo kuvuga ati ndirimbe ku rukundo ni ukubera nagumije kureba ibibera mu ngo hirya no hino ibibera mu bantu hanze ese urubyiruko rwacu rukundanye gute birangira gute ibyo byose biramutiva kuvuga ati ngenge kuvuga ku rukundo kandi mbishyiremo imbaraga kugira ngo aho rwakonje ni ukuri rwongere rugaruke ngi we mbitamufokasinga kuri icyo kintu ngaho nsa nk'umbwira gatoya kurukunda ubundi urwanya rwo urwuvuga rwaryamye rwakonje umuryango ukundana byanyabyo byarukwiye kuba bimeze umuryango ukundana ukundana batabeshyanya. ntabwo ari ukuvuga ati njyewe nda niba ndi umugore wowe ukaba uri umugabo nka kubeshya tinda gukunda kandi ntagukunda nawe ukambeshya turankunda kandi utankunda hanyuma ugasanga niba tugiranye amakimbirane cyangwa se hari ikintu dupfuye ugasanga wayamo gukubitana kubabazanya gukomeretsanya ndetse no kwica ibyo bintu ntabwo haba harimo urukundo rwose urukundo rurihangana urukundo ruca bugufi urukundo nyine kubera ko ukunda umuntu ushobora no kumwihangana gukora ikintu gikomeye ariko ukamwihanganira kubera ko umukunda urwo rero ni rwo rukundongiwe nshaka rwongere rubyuke kuko ibigaragara nta ntarwo uwo wese urarufite ngenda arufite none se wabwiriza abantu icyo udafite ngenda rufite yewe dusangize kubanza ngo ni egisipiriyanse egisipiriyanse urumva niba ngiye mvuga ntidubatse maze imyaka ingana gutya nubatse Njye maze imyaka icumi yego ni ukuvuga ngo urumva mfite disiperiyanse mu rukundo nzi ngo umuntu ugukunda biba bimeze uku ukubeshya biba bimeze uku iyo mushwanya cyangwa se yagize ibibatanya mugomba kwiyunga uku ntago ari ugukubita ntago ari ukurwana ntago ari ukwicana ntago aricyo gisubizo iyi kuko nyuma y'ibyo ngibyo bibaye n'ubundi habaho risike kuri wa wundi wabikoze niyo mpamvu rero ngiye nawe kubwira abantu urukundo nshaka bakunda urukundo rwanya rwuta ari ukubeshyanya atari ibi byiki gihe abantu babeshya abandi kandi batabakunda ibyinshi rero se ntubeshye ubona bari kubyishora batazabishora aha ngiye iki gihe ngemba mbona rwose waba atari ibyo nshaka ushaka ko abantu bakundana neza ushaka ko bakundana neza ubu rero indirimbo zawe uje kubabwira gukundana urwo rukundo subwire sa sa ni ni zirimo yihenjyana ni hipapu ni rapu oke hipapu nayo nigeze kuyiririmba ariko yo ntabwo yari urukundo yari burekingi niyuzi yari burekingi niyuzi ngo nzi ikora aho yari burekingi niyuzi imeze gutya ni rwarukundo ngo ubwanwa rwarwo rwakonje abazungu bica umwirabura ndangije ndabireba ndumirwa mpita mbiririmbaho aho yari burekingi niyuzi yari atari burekingi niyuzi ntuko ndangije mpita nyiririmbaho ndirimbo ho hipapu ariko ubundi usanzwe ngiye ntabwo ndirimba hipapu ni ukuvuga ngo ndirimba mujyanaya ya RNB na zuke kuko hari n'indirimbo mfite nshyashya iri mu kazuke yego ubu hari kubamaze kuko indirimbo zingana mfite videnye zose hamwe mbifatanyije na wodi yamaze kuko indirimbo zirindwi yego bumira hafi kuza iri hafi ikabesa no kuyironshinga aho ugafana yo hafi tuyironshinga hanyuma reka twigarukire kuri iyo egisperiyanse kuri urwo rukundo rurimba umugabo wawe cyangwa umufasha wawe we abyakira ati ok abyakira neza kuko ibintu mvuga ni byiza ni byiza none se si mvuga urukundo gukundana si ikintu cyiza abyakira neza nta kibazo mbese buriya hari abantu abantu batekereza ko ibintu by'imiziki ari ibintu by'umuntu ushaka kwamamara gusa ntibabifate mu buryo bumwe ku buryo bashobora kuvuga ati nimba umugore wawagiye muri biriya ubwo arashaka uba umusitari nyine arajya arara amajoro mu bitaramo ni iki'' umugabo iyo ibyo bintu we ntabwo abyumva uko oke birumvikana abantu bafite imyumvire itandukanye nibyo koko wenda arabyumva aho agenda ababimubwira ariko ni ukuvuga ngo we nk'umuntu mukuru yakagombye kumva ese niba ikivu kandi ikindi nta muntu wavuga ngo ntangiye kuba ikirara mbaye ibintu iki n'iki atari cyo oya burya umuntu aba icyo yari ari cyo n'ubundi ntabwo imvi nshobora guhindukiyene kubera yuko yari ari hanze si ibyo ni ukuvuga ngo rero ngewe nta kintu na ntago yabivuga ibyo ngibyo ntago yabigendera aho kubera yuko azi ibyo ndimo kandi ibi bintu ndimo ntabwo ngamije ndavuga ngo ntera imbere gusa menyekane mpinduke umusitari nshake ibyo byose bibe ariko ibyo mvuga bigire n'icyo byubaka ku bantu cyangwa bagire icyo babikuramo nk'inyigisho muri izo ndirimbo zirindwi umaze gusohora mu mwaka umaze mu muziki urumva umuziki wabugamije gutanga ubutumwa nizihe feedback umaze kubona narazibonye nyinshi kubera ko hari abambwira ati kuraje hari abamamagara bimwe bimeze gutya na gutya byashoboka nkabagira inama hari abambwira nyine ibigaragara mbona feedback zigaragaza ko hari abantu bandi inyuma kandi bashyigikiye ibyo mvuga ndetse nkanizera yuko bishobora kuzatanga umusaruro nkuko mbishaka koko urukundo rukagaruka mu bantu cyangwa se rukogera urukundo rukogera ya abantu benshi muri iyi minsi barivuga ngo urubyiruko rufite ubushyuhe ni agaterime kagezweho muri iyi minsi ibyo bintu bihuza bihura gute n'urukundo bundi ubushyuhe ndetse ubushyuhe n'urukundo aho urumva ari bimwe ubushyuhe ahantu biganisha ahantu biganisha hose biba biri mu murongo umwe kuko n'ubundi birangira abo bafite ubushyuhe bageze mu by'urukundo nibyo koko bavuga ko abakobwa ngo bafite ubushyuhe ngo n'abaki bose ariko ni ukuvuga ngo ubwo bushyuhe bafite njyewe nshaka babugire ariko ubushyuhe bubaganisha kuzicuza ejo hazaza ntibagire ubushyuhe ariko ubufite urukundo bufitemo n'ubwenge mbese ubushyuhe bwo kugenda ugashyuha nyine bakarangira gira ubushyuhe nyine ariko harimo n'ubwenge igihe icyo nshaka ntibagire urukundo simbuje urubyiruko kugira urukundo cyangwa kugira urukundo ariko bagire urukundo rufite intego bagire urukundo rufite ejo habo hazaza hato ejo batazicuza batanagize ubushyuhe ariko bwa bushyuhe cyavuyemo nyine indani hari umuryango waba w'abahoro umaze kugira inama mu bijyanye n'urukundo oke sinzi wenda ashobora kuba atari umuryango cyangwa icyo ariko hariho wenda bamumagaye arambwira ati “ ko bimeze gutya tubigenze gute nk'abagira inama yego byarakemutse ibibazo bari bafite byarakemutse uko biri kose yego bameze neza yego hanyuma mu ndirimbo zawe muri izo ndirimbo zirindwi turirimbira kandi kamwe wumva gafite mesaje nyine iyo mesaje y'urukundo kabisi kandi irindwemo ako bitamaye supa mayi rero karavuga ngo hari amagambo avuga andyohera mu matwi kandi ibikorwa akora binduhura umutima ntiwembera umutaka ndi mu gihe cy'imvura akanampfubika mu gihe cy'imbeho Niwe we mayi rava ni we mayi supa mayi ubuzima bwanjye bwose nta mufite sinzi uburyo nabaho kuko urukundo ajyama rurenze uko mbivuga ariko ibi bintu byumvise wagira ngo ni umuntu uba uri kuririmbira yesi ibyanga bikunda umuntu wese agira umukunzi urwo rukundo ntabwo warugira udafite ukunda uwo urukundo rero niwo uririmbira yewe ubu nawe uwo nkunda nawe mba nshaka uririmbiri uwo ukunda nundi aririmbiri uwo akunda urukundo rwogere ubutamu ufite ntabwo bimureba ubutamu ufite nawe azamubona yihangane habe yihanganiwe ariko yo kugira ubushyuhe budafite intego ubundi yihangane umukunzi azashyira aze nawe amuririmbiri amubwireti uri mayesupa wanjye hanyuma urukundo rwogere rwose hari igitaramo wari wabasha kwitabira ntabwo ndakora igitaramo kubera ko uri uva imaze umwaka nkora kovide yahise iteramo ntago twemerewe gukora ibitaramo gutya ntabwo byabashije gukunda ariko irabeshya aho izarangirira ibitaramo bizakorwa mbese banyitege usibye umuziki hari ikindi ikindi cyaba cy'ingufu sapotinga hari ikindi cyane akandi kazi mfite yego akazi kangira ubundi ngenda umudozi iteyira yego ubwo rero atariteyira ubundi ndi umuhanzi ibyo ngibyo nkora nta umugabo agushyigikira bingana nka gute eya amasapoti rwose kuko niba ngiye mubwira uretse ko ubwe wabwira umugabo utsingiye we ngiye purente rya naha akagusapota bwagenda iyo niyo sapoti ya mbere umuntu burya utagusapotinga n'uko umwana atwara ati ntuvaho urumva aho ntabwo aba agusapotinga ariko sapoti arayima kuko anyemerera kuba byonyine yaranyemereye kujya muziki iyo ni sapoti ya mbere noneho rero ariko n'ubundi buzima busanzwe aransapotinga mwifasha gukora indirimbo nk'ibyo byose imiryango kuri ubu idasapotingana cyangwa itabanye neza nko muri ubwo buryo wababwira nababwira rwose bakisubiraho kuko mbese ko batabanye neza nta kindi kintu bizabagezaho ni ugushwana ni ugutandukana kandi buriya nyine iyo umuntu ashwanya nundi cyangwa agatandukana nundi iyo hari umugabo ntabwo uba ukiri umugabo iyo hari umugore ntabwo uba ukiri umugore wowe uhindutse ikindi nundi ahindutse ikindi rero icyo inama nabagira bisotinge cyangwa se bagerageze baganire ibibatanya bagerageze bihuze bagerageze kubireka kugira ngo umuryango wabo ukomeze kumera neza n'ababakomoka aho bagira amahoro nk'umuhanzi zasoje gutsindagira urukundo mu bantu ni iki wabafasha iyo ni inama wabagira icyo wabafasha icyo nabafasha nzaguma mbasobanurira urukundo rwa kuruko rumeze nzaguma mbahate indirimbo z'urukundo nzaguma mbahate ibiganiro by'urukundo nzaguma mbahafi yabo mbazanira ibyiza kandi kenshi nabo bambe hafi tugirana inama muri rusange kugira ngo umuryango aho utameze neza hakosoke n'ibiganiro by'urukundo nabyo ujya ubikora none se ugira ngo mpamagare ngo dukorane ibiganiro by'urukundo si twabikora twabikora tukababwira tumpaka bumvishe yego hanyuma ni sasa abanyarwanda bakwitegeha iki mu muziki kuko uru muziki wo mu rwanda akenshi ugereranyije abakobwa ni bakeya ugereranyije n'abahungu ni ikino wowe twakwitegaho bwati uyu we itandukanira azanye ni iri ngiri icyo banyitegaho ni ukugerageza kuvuga iby'ukuri kugira ngo nzamure iterambere ry'umuryango hanyuma rero ikindi banyitegaho ni ukuguma mbazanira ibyiza kandi bivuga ku byiza byo kutuzanira ejo hacu hazaza twese nk'abantu muri rusange ndetse n'igihugu muri rusange eee nzaguma mbabwira ariko cyane cyane nzaguma mfokasinga ku rukundo kuko iyo undi iyo hari urukundo byose birashoboka iyo hari urukundo mu gihugu bigenda neza iyo hari urukundo mu miryango bigenda neza iyo hari urukundo mu baturanyi mu baturage hose bigenda neza icyo rero cyo bakinyitegeho rwose nzaguma mbazanira kandi mbahata cyane ariko urukundo ntabwo ntabwo urukundo rukora ari rwonyine ruba rufite ibindi bintu biba bigomba kurusapotinga kurwunganira kuki utavugutire reka ndirimbe wenda ku gukora kugira kuko umuntu iyo akoze abona amafaranga kandi tuzi ko amafaranga atuma umuryango ubaho neza kuki uririmba ku rukundo gusa gukora nabyo biba ngombwa na byo nabikora nakubwiye yuko ndi fokasi ku rukundo ariko ntabwo bivuze ngo igihe cyose nzaririmba ku rukundo gusa sinakubwiye yuko naririmbye kuri burikingi sinakubwiye nagiye nkangurira n'abantu kwirinda korona ndazifite indirimbo za korona mbese ibyo byara urukundo ni ukuvuga ngo bibaye ngombwa nzashyira mbaririmbire no kugira ngo bakore kuko nyine wa mugani no gukora iyo ukora ukagira ibyiza umutungo winjiza mu rugo nabyo bifasha umuryango kubaho neza sibyo nabyo nabyo tuzabikoraho ariko cyane cyane ndifokase ku rukundo kuko n'ubundi abantu bakora bakabona n'amafaranga ariko nta rukundo nta kintu bimaze byose rero tuzajya tubikora kandi byose tubiririmbe bigende neza wakwita asa ambasaderi w'urukundo byaba byiza cyane ubundi ngewe ubundi bananavuga ati minisiteri ishinzwe nyine jenda n'iterambere ry'umuryango bamfasheho ubwo tubwira abantu urukundo rwogere dufatanye kabisa ntabibishyire ni polo igihe yongereyeho eke eya ambasaderi w'urukundo kuko mu magambo yose twavuganye urukundo nicyo kintu cya mbere wabuze inshuro nyinshi ubanze urugero rwinshi cyane ndarugira kandi nyine mba nshaka yuko rubaho mu bantu ubu ni ahantu ukora barabizi ubashishikariza ko ugomba kugira urukundo bagomba kurugira ariko cyangwa uhita uramubwira abayobozi bumve indirimbo oke ndabibabwira ntabwo mbaba batemera cyangwa batabishaka kubyumva nka no ku ndirimbo ariko ntugomba gukundana mujye mukundana nyine